twari dufite chance yo gutera mpaga ariko bitewe n'umutima dufite twebwe nka Rayon Sports ntabwo wafata abantu barimo bapfusha abantu 600,000 ku munsi ngo ubatere mpaga byaba ari ugutera icyuma mu gisebe ntabwo abanyarwanda tuzi agaciro k'ubuzima bw'umuntu no kuba umuntu yatakajwe icyo bivuze kwa ntabwo twateye mpaga twahisemo gukina kuko nyuma y'umupira w'amaguru hari ikintu bita umuco hari ikintu bita agakondo hari ikintu bita amateka y'u Rwanda ntaga twemerera gusonga abantu twahisemo gukina ariko twagize n'amahirwe mu byago byabo tubihanganishamo byari kuba bikomeye hari kurusha uko biza kuba bikomeye kuri inshuro sinimo mbivuga ngo abakinnyi babyumve ngo bavuge ngo biroroshye ibyo ni ibyabo birabareba iby'abakinnyi n'abatoza babikorere mu kibuga concentration igiye ku rwego rwo hejuru ariko iriya stade yitwa Benina abafana rugaje wayigezeho umufana ahantu intebe ye ibiri umukinnyi uje kurengura ashaka kumukandagira baregeranye cyane Fed artifice imiriro barayitweretse ratugatereka tuyibereke twari twarayiteguye imiriro barayicana induru zikavuga kuba hari ufite imyitozo mike kurusha undi bitewe nuko wenda yagiye agira ibibazo by'uburwayi hari match hari tize zimwe na zimwe yasibye bikaba byatuma wenda ba doubtful turabizi no mu mupira wo kumugabane w'urayi ari giye bavuga batumuna afite tize ebyiri nituramenye niba zakina cyangwa atazakina n'umutoza nibyagarutseho hari abakinnyi tutazi niba bazakina cyangwa batazakina ariko kukuba ikipe yose iri tayari irimo gukora imyitozo ijana ku ijana byo niko bimeze umwuka ni mwiza rero ngabo motoni uyu munsi ijambo mugiye kujyana kwinjirana muri iyi campaign cyangwa se muri umukino uri kurusha nko kubivuze wa season nirihe jambo muri kugendana none unatubwire uzi Rayon Sports iheruka yagiye muri ayo matsinda iyo uyu mwaka urayibona ute uhamagara umufana cyangwa se nabareyo bumvijwe ryawe motoni road to our dreams ni nzira igana ku nzozi zacu inzozi za Rayon Sports ubwayo su kujya mu matsinda kuko ntibyaba ari ubwa mbere bibaye inzozi za Rayon Sports ubwayo hari abantu bajye bavuga ngo kugira ngo umuhanga w'ikintu ntago ugikora rimwe ugisubiramo ukagisubiramo ku buryo bagero bakabikwitirira bikabibyawe ubu Rayon Sports iramutse yikarifiye mu matsinda bijyaba bivuga ngo ikipe ya Rayon Sports ya inimenyereye amarushanwa ya CAF ya indi yo mu matsinda championnat y'u Rwanda twoje tuyifata nk'inzira yo kwitegura kuzigira mu matsinda umwaka utaha mu gihe cyo wenda hari abandi hano intego ihora ari championnat championnat ndayitwara sha induru zikaba muri championnat twebwe ubwo twaba tumaze kukarifia izina rya Rayon Sports nibibe gusa ngo ni ikipe y'imbere mu gihugu ikaba ari ikipe ku ruhando rwa Afrika ejo bundi ubwo twari turi muri Libya murabizi ko gihe Rayon Sports iri mu matsinda akinyine na za USM Alger zo muri Algeria hari ukuntu yari yagiye muri Maghreb n'ubundi ubwo twari turi muri Libya baratubwiye bagati n'ubundi mu Rwanda nta yindi kipe tuzi rwose abantu baho abanyamakuru bavuga ati mu Rwanda ikipe tuzi niyo bita Rayon Sports yego turashaka rero gushimangira gutera umusumari kuri iyo ngingo yuko mu Rwanda ariho uzajya utekereza ikipe y'umupira w'amaguru ugatekereza Rayon Sports bitewe na marushanwa ya kafanga turinjira mu matsinda nta kabuza bidapfa ntiturabapfumu ngo tuvuge ibizaba ariko ndimo ndareba icyo bita ubushobozi imyiteguro nkabona byarangiye rwose bafana bareyo bakunze umupira w'amaguru nimuze tujyane muri urugendo rugana ku nzozi zacu zo gusubiza ikipe mu matsinda maze duce akarongo aho bavuga ngo indege ntizima bijye biba ku ruhande rumwe ariko ahandi igihora mu kirere rwose ahandi biba bizwi ko indege izajya ihora yaka iteka ryose urumva nuko nguko bimeze rero Ben Ngabo tugaruke kuri ururiya rugendo rwo muri Libya nyirizina mwarahageze uko biri kose nubwo match itabaye ariko mwagize uburyo mwakuruye nyine mwagize ishusho ya equipe ko imeze nubwo ndutajya mu bya tactique cyane wenda nturi n'umutoza ariko mudu mwahasanze uko bo biyumvaga izo moto mufite bo bafite izihe ese wumvaga nyine mudi hari no muri hotel aho mwari muri bisa naho yari equipe nyine iremereye ku buryo abareyo bagomba nyine kwitegura opponent uremereye kuko hari igihe ukandagira mu mujyi ahantu ukavuga ati ahantu nkandagiye koko iyi equipe yahashinze ibirindiro ubanza ndi bunahago mukihagera wasanze reka mureke niyambure uyu mwambaro nambaye imbere yanyu subire muri wa mwambaro wanyu namaze imyaka myinshi
twari tugiye guhura na kaga gakomeye. Umutoza aravuga ati twari dufite chance yo gutera maga ariko bitewe n'umutima dufite twebwe nka Rayon Sports ntabwo wafata abantu barimo wapfusha abantu 600,000 ku munsi ngo ubatere maga byaba ari ugutera icyuma mu gisebe. Ntabwo abanyarwanda tuzi agaciro k'ubuzima bw'umuntu no kuba umuntu yatakajwe icyo bivuze. Ntabwo twateye maga, twahisemo gukina kuko nyuma y'umupira w'amaguru hari ikintu bita umuco, hari ikintu bita agakondo, hari ikintu bita amateka y'u Rwanda ntaga twemerera gusonga abantu. Twahisemo gukina ariko twagize n'amahirwe mu byago byabo tubihanganishamo byari kuba bikomeye ahari kurusha uko biza kuba bikomeye kuri inshuro. Sinimo mbivuga ngo abakinnyi babyumve ngo bavuge ngo biroroshye, ibyo ni ibyabo birabareba iby'abakinnyi n'abatoza babikorere mu kibuga concentration igiye ku rwego rwo hejuru. Ariko iriya stade yitwa Benina abafana rugaje wayigezeho, umufana ahantu intebe ye ibiri umukinnyi uje kurengura ashobora kumukandagira baregeranye cyane. Fed artifice imiriro barayitweretse tugatereka tuyibereke twari twarayiteguye imiriro barayicana induru zikavuga kuburyo rwose kuba tugiye gukinira imikino yombi kuri stade ya Kigali biraza kudufasha cyane kubijyanye n'urwego rwa ekipe tugiye gukina nayo. Ntabwo ari ikipe ya mbere muri Libya mu gukomera, ntabwo ari ikipe ya kabiri muri Libya, yewe si ni ya gatatu. Iyo bagiye ku ranking amakipe akomeye muri Libya iza ku mwanya wa kane. Hari Al Ahly Benghazi, hari Al Ahly Tripoli, hari Ittihad Tripoli, hari na Al Nassr, na maekipa nahora ahanganye. None iyo kipe naringe gutanga urugero rw'iyo mu Rwanda bimeze kimwe ariko reka mbyihorere. Iyo kipe nayo irimo iragerageza kwisunikamo, iri muri 4-5. Icyabaye niki kugira ngo ibone qualification. Bakina champion mu buryo bw'amatsinda. Champion ya Tripoli irukwayo na champion ya Benghazi irukwayo. Bo rero baje ku mwanya wa kabiri muri champion ya Benghazi. Ubwo urumva bakabaye bari nko ku mwanya wa kane. Urumva muri championa muri rusange kuba bahita bakina kimwe cya kabiri na finali ikipe yabo yarangirije ku mwanya wa kane. Iyo kipe nubyumva gutyo ngira mu ekipe yo hasi mu bijyanye n'ubukungu ihagaze neza, ibintu byose ihagaze neza ariko ikizere nkagikura he. Nabonye uburyo AS Kigali yakene na Al Nassr n'ikipe ya mbere cyangwa ya kabiri muri Libya uburyo byari bimeze, uburyo AS Kigali yavuyemo nta nkuru byabaye ibibazo. Nde uburyo ikipe y'igihugu y'u Rwanda under 23 yakubise ya Libya hari ibutari nduru zikavuga. Umupira wa Libya nibyo gihugu kiri muri Magrebe ubona ko kiri munsi ho gatoya. Bityo rero bareyo twanganyije na Mamelodi mu mahoro abantu batazi uburyo bigenze. Tuyirasa amapoto kuri stadium muri Afrika y'Epfo abantu barabibonye. Ko Stade El Sol byabereye Nyamirambo barabibonye. Abareyo iyi imvura irimo igwa nko muri ibi bihe murabizi ko kugagoroba imvura iba yatangiye kugwa. Buri mugoroba imvura irimo iragwa. No ku cyumweru turabyiteze ko imvura igomba kugwa. Abareyo bajye bamenya ko igihe cyo kujya mu matsinda kiba cyageze. Twagiye road to our dreams is now. Ikipe Rudori mu Rwanda yambayeho badge ya CAF. Icyo ni icyambere. Ni Rayon Sports. Icyo nicyo turashaka gusubizaho. Niyo nko ku mugabane w'urayo bavuze ngo umuntu ngo bamwongereho akanyenyeri. Ni ibintu biba bikomeye bitazasibangana. Nitwe twenyine twambaye badge ya CAF anga turashaka kubisubiramo. Uzi ka kanyemo ngo tindindirindindiriri. Bari guturuka muri vestiaire basohoka. Rwatubyaye afite ka kabendera gutya. Biba bikomeye ndakubwiye hano ubona ama ekipe atatu akomeye muri Afrika. Ari mu ekipe 10 akomeye kurusha ari muri Afrika. Arazanga inyarugenye mukayabona. Ikipe yawe yexpose abakinnyi ndibuka Rayon Sports ijya kwikarifia mu marushanwa ya CAF. Yatangiye ndakoyo muri mu matsinda cyo giye dusezera ko Stade El Sol. Twari dufite ba Bakame, dufite ba Chabarara, dufite ba abakinnyi benshi bamazina. Nabarwa tubyaye abangaba. Twari turi kumwe mu kanya. Bigiye kugera kuri juru ya gatatu y'amatsinda abakinnyi barimo bagurwa. Ugasanga hajombowemo babiri. Ndibuka ko rwose twagiye gukina jurune ya gatatu y'amatsinda tujya gukina na Gor Mahia. Ikipe ureba ukabona Chabarara yavuyemo, uwitwa Bakame yavuyemo, Rwatubyaye yavuyemo, uribuka na Sankareb. Uribuka Robertinho yahoraga bivuga ngo on a joué Sankareb sans Chabarara. Le gardien de but là, igitego yakitaga Butch. Ngo le gardien de but là, ashaka kuvuga Bakame. Icyo ni cyerekana ko abakinnyi ba Rayon Sports bagiye kunyura mu bihe byiza bya kariyeri zabo. Abdul Rwatubyaye yakoreye amafaranga yavuye mu Rwanda ajya muyo bita Arkansas City. Arkansas City ikina MLS aza kwivamo ajya muri Colorado Rapids akina MLS kubera ikintu bita amatsinda. Abitwa ba Chabarara, abitwa ba Muhire Kevin bakoreye amafaranga y'ubuzima bwabo kubera amatsinda. Ibi rero ni ibintu dukeneye
turanahavana n'akabije buri 400,000 by'amadolari si ikintu cyoroshye turavana n'akabije kari bukomeze gusunika ikipe ku buryo rwose tugiye kwinjira mu bihe n'amafaranga yinjira ku kibuga cyane tujya tubara miliyoni 170 hafi zinjira ku kibuga mu mwaka ariko mu bihe by'amatsinda zikuba hafi kabiri ni ukuvuga ngo time is now road to our dreams bakunzi ba Rayon Sports mumenye ko igihe hari ikingiki ubutumwa bwa nyuma rero ngiye kubaha nuko uyu mwambaro nambaye ni umwambaro w'abakinnyi uyu ni home kit ni umwambaro dukina niyo twaso turi mu rugo uyu mwambaro twawucuruzaga 2018 hano ariko twarebye turavuga tuti kugira ngo ni isomo ryo kwiga ibintu byo kujyumanuka ngo haraka jezi ka Chelsea ngo nabonye ngo cyaba ka Everton ngo reka ngo nkamanure kuri Legionnaire oya fata 2015 usanga abaguhe jezi ni ku mafaranga make ingofero twamanuye yaguraga 7 twashyize kuri 5 furari twamanuye yaguraga 7 twashyize kuri 5 ni promosiyo y'ibyumweru 2 guhera ku munsi w'ejo hashize kuri wa 4 kugera ku itariki 30 turafungana n'ukwezi kwa 9 umureyo w'ikigali yambaye neza abantu babazaga yamara coste meza yakwesa yarabonetse aramara coste meza yakwesa yarashize ku isoko yarashize ariko baguriza isigaye baguri yindi myenda isigaye habe iyabagabo iyabagore ni yabana ufite umwana w'imyaka 2 muzane bamuye jeze ugiure umwana wawe buryo baravuga ngo ubureyo buravukanwa ubureyo ni nkingabire uwo mwana murere neza ari umwana akana kakareyo kawe rwose jeze n'amafaranga make dusoza bimeze bite none aha ikipe yari yasabye ko nabafana bemerewe kuri match banza nyene ya Al Hilal bagomba kukwakira rero hari official confirmation mwabonye ubwo procedure zo kumenya ninde byabazwa nimwe ni ferwa fa bihagaze gute iby'abafana kwinjira kuri match banza cyangwa Hilal Bengazi umuntu ribone contacte z'uburyo yababona bakavugana very good hanyuma El Hilal Bengazi twabonye correspondance binyuze kuri Federation ya Libya bandikiye CAF basaba ko bakina nta mufano uhari kugera ubu ngubu nta confirmation turabona nta baruwa isubiza iyo ngiyo twari twabona El Hilal Bengazi yageze i Kigali amakuru twumva nuko ngo iri mu procedure yo gushakisha uburyo bwo kwitegura kuzakira abafana ariko tukanibaza tuti kitari mitangaza amatike azagurishwa ngahe ntitubizi nuko ngo ntituri muri position yo kugira icyo tubitangazaho niba nibemera abafana umurindi w'abareyo turawukeneye tuzabyishimira nibatanabyemera nabyo mwabyumvise umutoze yabivuze yateguye accordingly nuburi twari bukinire kuri stade irimo umufana 2020 w'umunyari biya yenda nuko twica gukira nta bafana noneho ni a little bit of advantage so turiteguye turi tayari dukine bahari dukine badahari nta kibazo gusa icyo twifuza nuko babahari san san